Azahamagara ibyo uhamagara. Ntabwo ndi guhamagara. Urabona se? Mbese ndaba nkubona. Allo? Arewe ahe. Allo, waza ukantwara kuko ibise byafashe? Nakubwiye ko uhagarara neza utajya kwica icyo cy'intagazi cyawe, urwo rusyametwe rwawe. Unjyana kwa muganga, ibise byamfashe. Byanyesha, byamfashe. Niwe nshaka, ariko ndetse niba hari ntabwo umuzi ukuntu aba ameze. Mpereza hano, vayo utware iyi mbwakazi yawe. Umva, ndahari, ndahari, wambobowe, wamunyorogotwe, vayo utware iyi mbobokazi yawe. Ndakubwiye ngo vayo utware amabere ya nyoko. Naho ibyo kuvuga ngo ndahari, ndahari nyine, uranyirukana iwanjye se? Kabaye. Vayo wamutubuwe, nuko nkubwiye, vayo umutware ahangaha. Fata, fata aya mapyi yawe. Wabonye umugabo, ntugaseke. Banguka, umwana wanjye atavuga. Nakubwiye ko upfukama utajya kwicira urwo rusyamete hano. None se ubwo ngiye, noneho niko ngiye gupfa? Aha. Kandi nakubwiye ngo utanyura amaguru, utanyura ibyo utanyura. Eh, mama yangu, game over. Nkubwiye ko aza kugufata. Ndavuga n'iki nawe? Agira ngo muvuge. Mwenye uwanja wake. Wagakubitwa n'urwakubisa mu muryango wanjye, wavuyeyo ugatwara iyi mbwebwe yawe. Ntabwo bufite. Uragira ngo bamfungire ahangaha? Vayo kazana amagara cyangwa uzana amara yawe, karwara indamo. Fata, sinkeneye no kuvugana nawe.